Nongeye kubaha ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Nizere ko mumeze neza aho muri hose. Ku muntu usica no bwa mbere, umuntu mushyashya, ndabasaba gukanda subscribe ndetse like, share na comment kugira ngo ibindi bigambi byose bizajya bikurikiraho bigiye kugera neza nta kibazo. Kandi nkomeje gushimira n'inshuti zacu abakomeza kudukurikirana, abadukurikirana buri munsi. Ndabashimiye cyane kandi turabakunda. Nshimiye n'abantu babanze ama comment kuko biradufasha cyane. Dufasha kumenya ese mwabifashe gute ibiganiro twabahaye, mubibona gute, kugira ngo tumenye n'ibizakurikiraho iyo mutasobanukiwe cyangwa se ibyo muba mwifuza kumenya. So rero biradufasha cyane. Ku muntu rero ushaka gukusanyiza iyi video ku zindi nshuti ziwe, yakanda share kugira ngo ibintu bishobore kugenda neza. Uyu munsi nategura ikiganiro cyiza cyane kivuga kwikinisha, ibintu ugomba kumenya mu kwikinisha. So abantu benshi rero babibaza ibintu bitandukanye byinshi, kandi ukumva abenshi bayifata nabi, akumva ikintu cyo kwishisha ntabwo atumva neza. Ndetse yamenya ko n'umuntu yikinisha avuga ati uriya muntu arikinisha, akumva ni ikintu mu by'ukuri kimubangamiye, akumva n'uwo muntu ntiyanamuvugisha ko ngo ni umuntu wikinisha. So rero ni ibintu by'ingenzi naguteguriye ugomba kumenya mu kwikinisha. So rero nizere ko uri gukurikirana iyi video yose kuva igitangira kugera kirangira. Ikintu cya mbere nakubwira ugomba kumenya kwikinisha ntabwo ari bibi. Kwikinisha ntabwo ari bibi, ahubwo biba bibi bitewe n'uburyo wabikozemo. Ikintu cyose urabizi ko iyo kibaye cyinshi cyangwa se iyo kirenze urugero kiba kibi. So rero biba byiza rero kwikinisha iyo utabigize akamenyero ubikore buri munsi. Ahubwo nyine kwikinisha ntabwo ari bibi mu buzima busanzwe nk'uko abenshi bari babizi. Kandi iki ni ikintu nanone kindi ugomba kumenya, kwikinisha ni bimwe mu bifasha umugabo kwirinda kurangiza vuba. Abenshi umugabo usanga babagabo barangiza vuba, umugabo ugasanga mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina ni wa mugabo urangiza vuba, ntagire umugore wo kundundura. Akenshi hari igihe akora icyo gikorwa cyo kwikinisha, nanone yasubira mu mibonano mpuzabitsina agasanga kwa kwikinisha kwaramufashije kugira ngo abe yakora igikorwa neza cy'imibonano mpuzabitsina, bikamurinda kurangiza vuba. So kwikinisha rero urumva bishobora kumufasha ibi bintu. Kwikinisha nanone bishobora gutera ibibazo mu buzima, mu mubiri w'umuntu, mu gihe yabikoze nabi cyangwa se yabikoze kenshi. Kwikinisha nanone bisaba umenye uburyo cyo uzajya ubikoramo, cyangwa se umenye n'uburyo uzajya ubyitwaramo kugira ngo ntiwumve ko ari byo bintu byawe, ari bwo buzima bukugize. Ahubwo kumva ko kwikinisha ugomba kubikora, ariko nanone ntibigutware cyane, kuko ikintu cyose iyo kitwaye nakubwiye ko biba bibi. So rero ni byiza ko umenye uburyo cyo ubikoramo kugira ngo ntibyikukangize ku mubiri wawe. Ikintu kinini nakubwira rero ugomba kumenya, kwikinisha bitangira umwana akiri muto. Kwikinisha bitangira umwana akiri muto, iyo umwana afite imyaka nk'itatu atangira kwikora ku gitsina cyiwe. Ariko mu by'ukuri umwana ntabwo abazi icyo ari cyo ari gukora. Noneho ku myaka itandatu, iyo umwana ageze ku myaka itandatu niho abazi ko kwikora ku gitsina cyo abantu bamubona ari bibi. Niho uzasanga umwana yihisha akabikora, cyangwa se niba agiye kuryama akabikora kugira ngo asinzire, akikora ku gitsina cye. Ariko mu by'ukuri ntabwo abazi ko ari ukwikinisha ari gukora. Wa mwana abakiri muto ku buryo ntabwo babizi. Ku myaka itatu ho abikora mu ruhame rw'abantu nta kibazo, ariko ku myaka itandatu ni handi azumva ko akeneye kujya kwihisha mu cyumba, cyangwa se akajya kwihisha ahandi hantu abantu batamubona kugira ngo abe yakora igikorwa cyo kwikinisha. Noneho ku muntu ugeze mu bwangavu cyangwa se ubugimbi, ni wa wundi noneho uzabikora akikinisha mu gihe ari wenyine, kuko yatangiye ku myaka itandatu no yagera mu cyo gihe akikinisha ari wenyine, niho handi atangira kumva ko mu mubiri we hari ikintu gihindutse mu by'ukuri. Akumva ko hari ibyishimo agira mu gihe ari kwikinisha. Wa mwana muto ntabyo azaba azi, ntabwo azaba azi ko hari ikintu bimuhinduraho. Ariko mu gihe ugeze mu bwangavu cyangwa se mu bugimbi, ni handi uzaba wumva ko kwikinisha ari ikintu mu buzima bwawe bihindura mu mubiri wawe. So rero ni hahandi uzasanga umuntu byaramutwaye cyane, ugasanga ni bya bintu byiwe yagize ibintu bye, akumva ko ari ibyishimo bimuha, kuko kwikinisha burya bijya kwegerana, biguha ibyishimo byo kugera mu byandi ubona mu mibonano mpuzabitsina. Yego ntabwo ari bimwe, ariko nabyo biguha ibyishimo bigejyanye n'ibyo ugirira mu mibonano mpuzabitsina, nubwo bitaba bimeze kimwe ariko bijya kumera kimwe. Kinshi nanone nakubwira rero mu bijyanye no kwikinisha burya ntago bitera indwara, nta ndwara bitera nk'izandurira mu mibonano mpuzabitsina. Mibonano mpuzabitsina bishobora kwandura indwara zigiye zitandukanye, nko kuba wakandura sida cyangwa se ukandura imitezi, imburugu n'izindi ndwara zose zigenda zanduriramo. Ariko mu kwikinisha ko aba ari wowe wenyine, nta wundi mubiri wundi muba mwahuye, urumva izo ndwara ntazo uri bwandure. Kandi ikindi nanone burya kwikinisha
nta kibazo biba biteye iyo bitakugize imbata yabyo. Kugira imbata yabyo rero mvuga niko kundi usanga kwikinisha byarabaye bibi cyane ku byo wumva utagishaka n'ubushake, nta gishake ugifite bwo kubakorana imibonano mpuzabitsina n'uwo mu bantu. Ugasanga handi niba ufite umugabo wawe ugasanga ni wa mugabo mujya kuryama ukamara ukwezi kose nta kintu akubaza mu by'ukuri, kandi we ari uko yatwawe no kwikinisha, cyangwa se umugore wawe ugasanga imibonano mpuzabitsina uko yari ameze ntago ari kakimeze, ugasanga nta bushake agira. Nta rero kwikinisha biba bibi cyane iyo umuntu yubishaka agiye ibintu bye akumva nta bindi byishimo agifite mu mubiri, ahubwo biba byiza iyo ubikoze gake. Niba kuko mu by'ukuri ubikora ukabikora gake ariko ukumva ko hari n'izindi nshingano ufite zo kuba, niba warashakanye n'umuntu ufite ikindi nshingano zo kuba wakora imibonano mpuzabitsina, kuko burya ariko nanone ikindi kintu nakubwira kwikinisha ntabwo bitera inda, nawe urabyumva kuko wabikoze wenyine, nabyo ni icyo kintu ugomba kumenya mu kwikinisha. Kwikinisha rero nanone izindi ngaruka nanone ikindi kintu ugomba kumenya kwikinisha bishobora gutera kugondama kw'igitsina, bishobora gutera kugondama kw'igitsina cyangwa se kubabuka kw'igitsina cyangwa se gutera izina fixio mu gihe byakozwe nabi. So rero biba byiza iyo ukoze iyo ukobikoze ariko ukabikora neza. So rero kwikinisha rero nabyo biri mu bitera izo ngaruka. Kenshi nanone nakubwira kwikinisha birinda indwara zimwe na zimwe, ntago birinda indwara zimwe na zimwe prito, kuko burya imibonano mpuzabitsina irinda indwara z'umutima ndetse n'indwara z'impyiko ndetse n'indwara z'umuvuduko w'amaraso. Rero ubwo bwikingizi ubona mu gihe wakoze imibonano mpuzabitsina ntabwo uba ubonye mu gihe cyo kwikinisha, aho niho bitandukaniye. Kuko burya nk'aba bantu bashakanye b'abantu umugore n'umugabo babana bakunze gukora imibonano mpuzabitsina hafi ya buri munsi, baba bari kwikingira indwara nk'iz'umutima cyangwa z'impyiko cyangwa se umuvuduko w'amaraso n'izindi ndwara. So rero iyo bikinishije ibyo izo ngaruka nziza z'imibonano mpuzabitsina ntazuba wabonye nanone, kuko wakoze wenyine nta mubiri wahuye n'undi, nta kintu mbese wunguka muri ibyo ngibyo byo kwikingira. Kuko abenshi ntabwo mwari mubizi ariko mumenye ko kubya imibonano mpuzabitsina indi ndwara nk'izo ngizo irinda impyiko, umuvuduko w'amaraso, ibintu nk'ibyo ngibyo. So rero ikindi kintu nanone wamenya kwikinisha bitandukanye n'urukundo, bitandukanye n'urukundo. Aho ndabwira abantu bakundana kumva ko niba umuntu wawe mukundanye yikinisha kumva ko ni ibintu birenze, oya, kwikinisha bitandukanye cyane n'urukundo. Keretse uwo muntu yaba bihuje, naho ubundi kwikinisha ni ibintu umuntu ashobora gukora kandi nanone agakora urukundo, ubwo agakora imibonano mpuzabitsina. Byose birashobora ko abantu babikora ari bibi bayifatanyije ari bibiri ari byombi. So rero ntabwo uzumva ko niba umuntu yikinisha ngo egare ko atakora imibonano mpuzabitsina, oya, ugomba kumenya ko umuntu ashobora kwikinisha kandi niba abikoze neza akaba yakora n'imibonano mpuzabitsina kandi byose bikagenda neza. Kandi ubibuka ko nakubwiye ko bishobora kuvura umugabo kuba yagira ikintu cyo kurangiza vuba. Ikintu rero nanone nakubwira ugomba kumenya mu byo mujyanye no kwikinisha, nta nshuro mu by'ukuri zibaho zivuga ngo umuntu agomba kwikinisha inshuro runaka, oya. Mu gihe wumva ko ubishatse, mu gihe wumva wikinishije, birashoboka cyane ko ushobora kubikora. Nta ngaruka bigira zo kuvuga ngo umuntu ngo agomba kwikinisha izi nshuro runaka ngo nazirenza ngo harabiki, oya. Nta nshuro zibaho mu by'ukuri zo kuvuga umuntu yakikinisha gutya na gutya. Ikindi kintu nanone rero nakubwira cyiza mu bijyanye no kwikinisha, burya kwikinisha biri mu bintu bituma umuntu avumbura mu by'ukuri, avumbura ahantu hatuma yumva aryohewe mu gihe ari gukora imibonano mpuzabitsina n'uwo bashakanye. Urugero, kuko mu by'ukuri hari abantu baba bakora icyo gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina nabi cyangwa se kumva ntazi umubiri we mu by'ukuri ukuntu uteye, kandi ugomba kumenya ahantu umuntu yakora ukaryoherwa. Kuko hari igihe hari umuzanya gukora imibonano mpuzabitsina kubwati se sheri nagukora he kugira ngo wumve ubushake buzamutse. So rero hari abantu batabahazi. Kwikinisha rero biri mu bintu bituma umuntu amenya mu by'ukuri ko ati njyewe iyo umuntu ankuza ahantu hari mu bintu bituma numva ubushake bwiyongera, kuko byose aba yahikoze hose. So rero iyo wahikoze undi munsi ukurikiye ujya gukora imibonano mpuzabitsina ushobora kubwira umuntu ati aha hantu njye niho hamfashe, kuko burya kwa kwikinisha kwatumye uvumbura ahantu umuntu ashobora kugukora ukarangiza, cyangwa se umuntu ashobora kugukora ubushake bwawe bukazamuka. So rero kwikinisha nabyo biri mu bintu biteye ibyo bintu. Ikintu rero nakubwira kijyanye no kwikinisha, kuko ndi kubwira ni ibintu ugomba kumenya, ugomba kuba uzi. Ikintu nakubwira kijyanye no kwikinisha, burya kwikinisha nta muti ubaho ubivura, nta muti n'umwe ubaho uvura kwikinisha. So rero ahubwo wowe niwe ugomba kuvuga ati njyewe gutya na gutya mfashe umwanzuro, mfite ubushobozi kujya kurwanya iki kintu, mugihe numva mbishaka ngomba kubirwanya.
makubiri kuko hari umuntu usanga mu byukuri hari umuntu usanga kwikinisha byaramugize imbata kumva ni wa muntu ukunda kwikinisha kumva ni wa muntu ubihoramo ukumva umuntu yasinzira atikinishije umuntu niba afite ikintu agiye gukora kimugoye tuvuge urugero nk'umwana ugiye gukora homework cyangwa umunyeshuri agomba kwanza kwikinisha kugira ngo abe yayikora neza umubiri umere neza cyangwa se kumva ashaka kwikinisha akumva yabuze amahoro nta kindi kintu kibikurikiye mu gihe atanje kwikinisha akumva byamugize imbata ku rwego nawe ubwawe utakiyumvisha aho ngaho nibyo bibi cyangwa tugasanga byamubujije ko yakora imibonano mpuzabitsina n'umukunzi we n'undi muntu akumva ko akwinjira nibyo bintu byonyine ashaka mu buzima bwe nibyo bintu bigize ubuzima bwe sore ibyo bintu rero bizaba bibi cyane rero mu gihe ushaka kurekera kwikinisha nta mutu hari nta muti kwa muganga wabona wowe ubwawe no ugomba gufata umwanzuro ko bati ngiye ngiye kurekera ahangaha ibyo nakoze nibi kandi nshoboye kubirwanya wabishaka ukabireka wabishaka ukabireka biba byiza cyane rero kandi iyo ushatse kwihagarika nzi ko neza ko ari ikintu gikunda nta n'umwe uzavuga ngo kwikinisha byarakugoye kubireka mu gihe wumva ubishaka mu gihe wumva ko ufite ubwo bushobozi muri wowe byiyumva mu kwikinisha rero ni ikintu gihita kirangira wowe ubwawe ukifatira umwanzuro nta muntu wundi ukubwiye ngo gutya na gutya bitewe kwikinisha ngo bifite nuko nakubwiye bifite ingaruka nziza ariko nanone mu gihe ubona ko ari ikintu bikubangamiye cyangwa se mu gihe ubona ko watwawe nabyo cyane ni byiza ko ushobora kubihagarika kuko ikintu cyose gikabije kiba kibi kuko ushobora kugirana ibibazo n'umuntu mwashakanye cyangwa se ukagira ibindi bibazo mu buzima busanzwe bitewe n'uko kwikinisha ari ibintu byagutwaye cyane rero niba ushaka kubihagarika ni wowe wenyine nta wundi muntu ukeneye nta wundi buvuzi ukeneye ni wenyine ushobora kuntu wayihagarika ngushimiye rero ku kiganiro cy'uyu munsi wakurikiranye kandi nizere ko wasubijweho utaruzi ku bintu bijyanye no kwikinisha nizere ko ni byinshi wigiyemo murakoze bye bye ndabakunda nawe ubutaha.